Thank you.
Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Nimugira amahoro. Bakristu bavandimwe, duteraniye hano muri Paruwasi ya Nemba, ndagira ngo mbasabe twakire nyiricyubahiro umwepiskopi wacu wa Diyosezi ya Ruhengeri uje kutuyoborera iyi mihango mitagatifu igiye iki gitambo cy'Ukarisitiya kigiye kuberamo imihango mitagatifu harimo imirimo y'ubusomyi n'ubuhereza ndetse n'itangwa ry'ubusaseridoti. Mumfashe tumwakire. Nyiricyubahiro Musenyeri mwepiskopi wa Diyosezi yacu, dufite ibyishimo muduteye kuri uyu munsi utazibagirana kwa 13 Nyakanga 2024. Twishimiye ko hari abadiyakoni batatu bagiye guhabwa ubusaseridoti. Umusaseridoti umudiyakoni ukomoka muri Paruwasi ya Nemba hano turi, umudiyakoni ukomoka muri Paruwasi ya Busasamana, n'umudiyakoni ukomoka muri Paruwasi ya Mwange. Bakaba duteye ibyishimo kuri uyu munsi tubashagaye kubw'iyo ngabire y'ikirenga. Nyiricyubahiro, mwakoze kuza kudushyira imbere y'Imana kugira ngo aba badiyakoni ndetse n'abafuratiri bahabwa iyo mirimo y'ubusomyi n'ubuhereza muri Kiliziya babihererwe hano muri Paruwasi ya Nemba. Nabasaba rero nyiricyubahiro Musenyeri gukomeza kutuyoborera imihango mitagatifu. Bakristo bavandimwe, ibyishimo byabitaranije hano ni ibyishimo bitagatifu. Tugiye guhimbaza isakramentu y'ubusaseridoti mu rwego rwa kabiri, rwego rw'ubupadiri. Kuri aba bavandimwe bacu babyiteguye nk'uko bimaze kuvugwa, dushimishijwe n'uko muri iyi misa ntagatifu itangirwamo ubupadiri hari barumuna babo batera intambwe bagana litari, bakaba bari buze guhabwa imirimo muri Kiliziya, umurimo w'ubusomyi n'umurimo w'ubuhereza. Nkaba mbashimira ko mwaje muri benshi. Abasaseridoti nk'uko mubibona baje ari benshi gushyigikira barumuna babo. Ababyeyi murabona ko babukereye, abavandimwe, inshuti n'umuryango w'Imana muri Paruwase ya Nemba muri Diyosezi ya Ruhengeri ku buryo bwagutse ndetse n'ahandi. Uyu ni umunsi w'ibyishimo dukesha Imana. Tugiye kumva ijambo ry'Imana ridufasha gucengerwa kurushaho n'umuhamagaro wo kwiyegurira Imana. Turakurikizaho imihango mitagatifu, kwinjiza mu rwego rw'abahereza n'abasomyi abavandimwe bacu, abana bacu. Azi gukurikiraho rero gutanga isakramentu y'ubusaseridoti mu rwego rw'ubupadiri nyirizina. Turi buze no gusangira Ukarisitiya ntagatifu, isakramentu ry'urukundo
umukere dutegura imitima yacu kugira ngo dushobore kumva iryo jambo ry'agakiza rigiye kwamamazwa guhimbaza imihango mitagatifu ndetse no guhabwa Yesu umusaraba w'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nemere imbere y'Imana ishobora byose ko nacumuye rwose ibyo natekereje, ibyo navuze, ibyo nakoze n'ibyo nirengagije gutunganya, kuko naracumuye rwose icyo gituma ninginga mara mutakumi cy'iteka n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe umusabe ku Nyagasani Imana yacu. Imana ishobora byose, nitubabarire dukize ibyaha byacu mayiza tuyaze mu bugingo bw'iteka.
nimusabe nyagasani imana yacu uyobora umuryango wawe ukoresheje abasaserdoti dahwema kutoramo ngo bashinga uwo murimo turakwinginze abadiyakoni ba kiliziya wishakiye guterera umurimo w'ubupadiri kuva none ubahe ingabire yo kugukorera badacogora bahore barangamiye ugushaka kwawe maze mu byo bakora byose n'imibereho yabo bizihizwe no kuguhesha ikuzo muri Kristo kubwa Yesu Kristo nyine umwana wawe n'umwami wacu Imana mubana mugategekanwa kwa Roho Mutagatifu ukwiye bihora bisimburana iteka isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya Uhoraho yambwira ijambo agira ati ntarakuremera mu nda ya nyoko nari nkuzi nakwitoreye utaravuka kugira umuhanuzi w'amahanga ubwo nanjye ndatakamba nti rwose nyagasani Imana sinshobora kuvuga dore ndacyari muto nuko Uhoraho arambwira ati bivuga ngo ndacyari muto kuko nkohereza hose uzajyayo kandi n'ibyo mutuma byose ukazabivuga ntugire umuntu utinya humura turi kumwe ndagutabara uwo ni Uhoraho ubivuze Uhoraho anyegereza ikiganza ankora ku munwa maze arambwira ati dore nshize amagambo yanjye mu kanwa kawe iryo ni ijambo ry'Imana Oh,
isomo ryo mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Mwese muzi byabaye muri Yudeya yose bihereye mu Galileya nyuma ya batisimu Yohani yigishaga. Muzi n'ibya Yezu w'i Nazareti, ukuntu Imana yamusize amavuta y'ubutore ibigirishije Roho Mutagatifu ikamuha n'ububasha. Nuko yagendaga agira neza ahanyuze hose, akiza abahanzweho na sekibi bose, kuko Imana yari kumwe na we. Natwe rero turi abahamya b'ibyo yakoze mu gihugu cy'Abayahudi kimwe n'i Yeruzalemu. Bamwishe bamumanitse ku giti, ariko Imana yamuzuye ku munsi wa gatatu imuha no kwigaragaza atari kuri rubanda rwose, ahubwo ku bahamya batoranyijwe n'Imana akiri kare, twebwe abariye kandi tukanywa kumwe na we ahamariye kuzuka mu bapfuye. Nuko adutegeka kwamamaza no guhamya muri rubanda ko ari we washyizweho n'Imana kuba umucamanza w'abazima n'abapfuye. Abahanuzi bose bemeza ko umwemera wese azaronka imbabazi z'ibyaha abikesha ububasha bw'izina rye. Iryo ni ijambo ry'Imana.
Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Gihe Yesu amaze guhamagara abigishwa be cumi na babiri abaha ububasha bwo kuganza roho mbi no kuzirukana nubwo gukiza icyitwa indwara n'icyitwa ubumuga cyose dore amazina y'izo ntumwa cumi n'ebyiri wa mbere ni Simoni witwa Petero na Andrea murumuna we Yakobo mwene Zebedeyi na Yohani murumuna we Filipo na Baritolomayo Tomasi na Matayo umusoresha Yakobo mwene Alufeyi na Tadeyo Simoni w'i Kana na Yuda Isikariyoti wa wundi wamugambaniye abo cumi na babiri Yesu abohereza mu butumwa kandi abihanangiriza agira ati nimwerekeze mu karere k'abanyamahanga kandi nimwinjire mu migi y'abanyasamariya ahubwo musange intama zazimiye z'umuryango wa Israheli aho munyura muvuge ko ingoma y'ijuru yegereje mukiza abarwayi muzura bapfuye ababembe mubakize mwirukane bombi nahawe kubuntu mutange kubuntu iyo ni ivanjiri ntagatifu tugiye gukurikirana imihango mitagatifu umwepiskopi agiye guha imirimo abafaratiri muri kiriziya y'Imana turahera ku murimo w'ubusomyi abateguriwe guhabwa umurimo w'ubusomyi baraza guhamagarwa n'umusaseridoti ubashinzwe ubakurikirana buri wese aze kwitaba ati karame noneho umwepiskopi rero aze kubabwiriza birumvikana icyo uwo murimo batorewe muri kiriziya icyo ubasaba mu gihe rero uwo mwepiskopi ategurirwa icyicaro kimukwiye twese turakomeza guhuza umutima n'ibitekerezo mu isengesho kugira ngo tuze gusabira abavandimwe bacu abafaratiri umunane baza guhabwa umurimo w'ubusomyi ubusomyi niburangira gutangwa haraza gutangwa umurimo w'ubuhereza abo ngabo n'abafaratiri bazajya bahereza kuri alitari ntagatifu
mugitambo cy'ukaristiya n'abafaratiri batandatu baza guhabwa umurimo w'ubuhereza. Iyo mirimo rero yombi imaze gutangwa, haraza no gukurikiraho umurimo w'ubupadiri uza guhabwa abadiyakoni batatu babyiteguye. Tubikurikirane kandi n'umutima usenga. Abateguriwe guhabwa umurimo w'ubusomyi nibaze. Fratri Patrice Bakarasi. Karame. Fratri Jean-Marie Vianney Maniraguha. Karame. Fratri Daniel Manirakiza. Karame. Fratri Jean-Baptiste Muhire. Karame. Fratri Albert Niyomugenga. Karame. Fratri Filemon Niyoyita. Karame. Fratri Gervais Nkurunziza. Karame. Fratri Vincent Twambazimana. Karame. Bana wanje nkunda, Imana Data yahishuriye ibanga y'ugukizwa kwabo, yahishuriye abantu ibanga y'ugukizwa kwabo, kandi yuzuriza mu mwana we Yesu Kristo wigize umuntu. Uwo Yesu aho amariye kutumenyesha byose, yashinze kiliziya ye umurimo wo kwamamaza inkuru nziza mu biremwa byose. Numara rero guhabwa umurimo w'ubusomyi, aribyo kuvuga wo kwamamaza ijambo ry'Imana, muzajya mufasha kiliziya gusohoza ubwo butumwa. Niyo mpamvu nyine ugiye guhabwa umurimo wanyu bwite mu muryango w'Imana, mugahabwa n'ububasha bwo kwitangira ukwemera gushingiye kuri iryo jambo ry'Imana. Mu ikoraniro ry'abakristo muzajya rero mutangaza ijambo ry'Imana, musobanurire abato n'abakuru ibyerekeye amahame y'ubukristo, mubategurire guhabwa amasakramentu uko bikwiye, kandi mwamamaze inkuru nziza y'umukiro mu batarayimenya. Bityo abantu babifashijwemo namwe bazashobora kumenya Imana Data n'umwana we Yesu Kristo yaboherereje, maze babone ubugingo bw'iteka. Igihe rero mumenyesha abandi ijambo ry'Imana, mujye mwumvira Roho Mutagatifu, mwakire namwe ubwanyu iryo jambo, muzirikane n'umutima wanyu wose, ku buryo mwagenda muryoherwa naryo uko bukeye rikabatunga. Imibereho yanyu murabe irango rirangira abandi inzira bageza kuri Yesu Kristo umukiza wacu.
twese duhaguruke bavandimwe nkunda mucyo utakambira imana da kwiroheje wagirira impuhwe abayoboke maze abagaragu be batorewe murimo w'ubusomyi abasendereze umugisha kugira ngo gukorana umurava uwo murimo bashinzwe no mu kwamamaza Yesu Kristu babishishikariye baheshe ikuzo Imana Data uri mu ijuru. Ndabararitse tubanze dusenge bucece akanya gato dusabira abayoboke nabo ubwabo kandi bisabira. Nyagasani Mana yacu soko y'ikitwa urumuri n'ubuntu cyose wohereje umwana wawe ikinege jambo utanga ubuzima kugira ngo uhishurire abantu ibanga ry'urukundo ugira wemere umugisha abavandimwe bacu watoreye ushingwa umurimo w'ubusomyi ubafashe maze uko bazirikana ijambo ryawe udahwema bagende barushaho kurisobanukirwa no kurimenyesha abantu uko ryakabaye kubwa Kristu Umwami wacu. Amen. Imufaratiri rero aregera mbere y'umwepiskopi amuhereze igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu kuko nyine ahawe uwo murimo w'ubusomyi wo gusomera imbaga y'Imana ijambo ry'Imana. Akira igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu maze uzajyukiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye ndimo yagenda rushaho gushora imizi imitima y'abantu. Amen. Akira igitabo bitagatifu maze uzajya ushyikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye ku buryo byagenda rushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akira igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu maze uzagishyikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye ku buryo ryagenda rushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akira igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu maze uzajye ushyikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye ku buryo ryagenda rirushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akira igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu
maze uzagishikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye uyo yagenda rirushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akiri igitabo cy'ibitagatifu maze uzagishikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye uburyo ryagenda rirushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akiri igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu maze uzagishikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye ku buryo ryagenda rirushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Akira igitabo cy'ibyanditswe bitagatifu maze uzagishikiriza bose ijambo ry'Imana uko ryakabaye iyo ryagenda rirushaho gushora imizi mu mitima y'abantu. Amen. Dushimire rero umwepiskopi uduhereye abafratiri mu murimo w'ubusomyi muri kiliziya y'Imana. Basubire mu myanya yabo noneho hakurikireho abafratiri bahabwa umurimo w'ubuhereza nabo barahamagarwa bite buri wese noneho nabo bahabwe uwo murimo. Abateguriwe guhabwa umurimo w'ubuhereza nibaze. Fratri Jean Bosco Habinshuti. Karame. Fratri Joseph Hategekimana. Karame. Fratri Firmin Iraguha. Karame. Fratri Jean-Claude Muhirwa. Karame. Fratri Maurice Bonheur Niyonkuru. Karame. Fratri Serviliane Tishimire. Karame. Bana banje nkunda mwatorewe umurimo w'ubuhereza muzagira rero ku buryo bw'umwihariko uruhare ku murimo wa kiliziya ishinzwe wo gutura ukaristiya nayo soko n'indunduro by'imibereho yayo bigatuma umuryango w'Imana ugenda ukura ugasagamba. Ubutumwa bwanyu nubwo gufasha abapadiri n'abadiyakoni igihe bakora umurimo wabo kuri aritari kandi mukajya mugaburira abakristu ukaristiya ntagatifu mukayigemurira n'abarwayi icyo gihe muba muri abagabuzi b'ingoboka b'ukaristiya. Ubwo rero ariwo murimo mushinzwe mbere na mbere muragiye mushishikarira gutungwa n'igitambo cya Nyagasani kandi mugende murushaho guhuza imibereho yanyu n
n'icyo gitambo cy'ukaristiya. Urihatire kandi kumva byimazeyo ibisobanuro ndengakamere bizingiye mu byo muba mukora byose, maze buri munsi mwitangeho igitambo ndengakamere ishimisha Imana kubwa Yezu Kristu Umwami wacu. Nimugenza gutyo bizabafasha kwibuka ko mugomba kuba n'abavandimwe wanyu nk'uko munasangira umugati umwe. Murajye mukunda nta buryarya mubiri ndengakamere wa Kristu ari wo Kiliziya, umuryango w'Imana, cyane cyane mwite ku batishoboye no ku barwayi, mukurikije uko Nyagasani yabibwirije intumwa ze igihe yasangiraga nazo bwa nyuma, maze akazibwira ati murajye mukundana kandi wigire nk'uko nabakunze. Nyuma y'igisho y'umwepiskopi atwigisha n'igisha abahawe ubuhereza, twese duhaguruke. Bavandimwe nkunda, mucyo utakambire Nyagasani twiyoroheje wagira impuhwe, maze aho yatoreye umurimo w'ubuhereza abasendereza umugisha kandi abatera imbaraga bazabashe gusohoza nta buhemu ubutumwa bahawe muri Kiliziya ye. Nimucyo dusenge akanya gato bucece dusabira abayoboke batorewe umurimo w'ubuhereza nabo kandi ubwabo bisamira. Dusabe Nyagasani Mana yacu nyirimpuhwe byahebuje, we washinze Kiliziya yawe ubutumwa bwo kuba umugabuzi w'umugati utanga ubugingo, ubigirishije umwana wawe w'ikinege, gira ubuntu maze usendereze umugisha abavandimwe batorewe murimo w'ubuhereza, baha umutima ushishikarira umurimo wo kuraritari ntagatifu, bajye bagaburira abavandimwe umugati utanga ubugingo badatezuka kuri uwo murimo, kandi bahore bajya mbere utagerura mu kwemera no mu rukundo, bityo bubake Kiliziya yawe ku bwa Kristu Umwami wacu. Amen. Utorewe kuba umuhereza aregera umwepiskopi apfukame. Umwepiskopi araza kumuha agasahani kariho umugati n'inkongoro irimo divayi biturwa Imana. Narangiza rero kubyakira avuga ati amen, mvuga ngo ndabyemeye. Akira agasahani
kariho umugati n'inkongo irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Agasahani kariho umugati n'inkongo irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Akira agasahani kariho umugati n'inkongoro irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza ya nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Akira agasahani kariho umugati n'inkongo irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza ya nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Akira agasahani kariho umugati n'inkongo irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza ya nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Agasahani kariho umugati n'inkongo irimo divayi bigenewe guturwaho igitambo cy'Ukaristiya kandi uhorukereye guhereza ku meza nyagasani no gukorera Kiliziya ye. Amen. Dushimire rero umwepiskopi umubyeyi wacu uduhereye abafratiri batandatu umurimo w'ubuhereza muri Kiliziya. Basubire rero mu myanya yabo noneho twitegure itangwa ry'ubupadiri ku badiyakoni batatu babitorewe. Abateguriwe guhabwa ubupadiri nibaze. Diakoni Theogene Nizeyimana. Karame. Diakoni Valentin Nkoreyimana. Karame. Diakoni Epimake Nzabanita. Karame.
nyuma yuko rero bitabye Karame umwe mu barezi mu padiri ubarera mu seminari agiye gusaba umwe episkopiko bahabwa umurimo w'upadiri nuko koko nasanga babikwiye akabibemerera twese turavuga tuti dushimiye Imana mubyeyi nyakubahwa Kiliziya ntagatifu mubyeyi wacu irasaba ko uha abavandimwe bacu umurimo w'ubupadiri uzise ko babikwiye nkurikije umwanzuro w'ibyabajijwe imbaga y'abakristu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abari bashinzwe kubamenya ndahamya ko basanze babikwiye tubifashijwemo na nyagasani Imana n'umukiza wacu Yesu Kristo dutoreye abavandimwe bacu ushyirwa mu rwego rw'abapadiri dushimiye Imana amashyini impundu murishya w'ingoma kubera umwepiskopi abemereye umurimo w'ubupadiri reka rero dutuze dukurikirana inyigisho umwepiskopi agiye guha abadiyakoni ndetse natwe inyigisho iratureba bavandimwe nkunda aba bana bacu bagiye gushyirwa mu rwego rw'abapadiri ni bene wanyu cyangwa se babarirwa mu nshuti zanyu muzirikane rero neza intera bagiye gushyirwamo muri Kiliziya umuryango w'Imana ubusanzwe uwo muryango mutagatifu w'Imana wose kuba kabaye ni imbaga y'abasaserdoti bacyame muri Kristo nyamara ariko Yesu Kristo umusaserdoti mukuru ubwe yitoreye bamwe mu bayoboke be kugira ngo mu izina rye bajye bakora ku buryo bwe wa gisaserdoti muri Kiliziya babigirira abantu bose nk'uko ubwe yari yaratumwe n'Imana Data nawe yohereje ku isi hose intumwa yitoreye kugira ngo umurimo we wo kuba umwigisha umusaserdoti n'umushumba mwiza ukomeze gukorwa ubudahwema abigishije izo ntumwa nyine kimwe n'abepiskopi bazazizungura hari rero n'abapadiri bashyiriweho gufatanya n'abepiskopi bagatorerwa gukorera imbaga y'Imana bashyize hamwe nabo nyine mu murimo ya gisaserdoti nk'uko byasuzumwe bihagije abavandimwe murora imbere yanyu ubu bagiye gushyirwa mu rwego rw'abapadiri kugira ngo begukire gukorera Kristo we mwigisha umusaserdoti n'umushumba utuma umubiri we bwite ari wo Kiliziya ugenda ukura ugasagamba ukaba koko umuryango mugari w'Imana ugahinduka ingoro yayo ntagatifu abavandimwe bacu bagiye guhabwa kumera nka Kristo umusaserdoti mukuru kandi w'ibihe byose basangire n'abepiskopi ubusaserdoti bityo begukire begurirwa Imana babe abasaserdoti nyakuri b'isezerano rishya kugira ngo bajye bamaze ivanjiri mu bantu bose baba bashumba badakesha umuryango w'Imana kandi bahimbaze gatifu yo gusenga Imana cyane cyane batura igitambo cya nyagasani namwe rero bana banjye nkunda mwebwe mugiye gushyirwa mu rwego rw'abapa muzajye mwitanga mutiganda mutunganye umurimo wo kwigisha
muvuga rumwe na Kristo umwigisha mukuru. Ijambo ry'Imana mwakiranye ibyishimo murashishikarire kurigeza kuri bose. Murahugukire kuzirikana amategeko ya Nyagasani, mwemere ibyo musoma mu gitabo gitatu, ibyo mwemera mubyigishe n'ibyo mwigisha mwihatire kubikurikiza mu migirire yanyu. Inyigisho rero mutanze zirajye zibera imbaga y'Imana ifunguro n'impumuro y'imibereho yanyu igwe neza abayoboke ba Kristo, bityo ijambo ry'Imana ribaturemo ribaturutsemo n'urugero mutanze byubake ya ngoro ariyo Kiliziya y'Imana. Undi murimo kandi mushinzwe no gutagatifuza abandi muri Kristo. Koko rero umurimo wanyu no gufasha abayoboke b'Imana kwitura igitambo cy'imitima yabo bacunga ku gitambo cya Kristo, ni nacyo nyine ibiganza byanyu bizajya bitambira kuri alitari ku buryo udasesa amaraso mwihimbaza ry'Ukaristiya ntagatifu. Murajye rero mumenya icyo mukora imibereho yanyu, mukurikize ibyo mugirira mu mihango mitagatifu, maze uko muhimbaza urwibutso rw'urupfu n'izuka bya Nyagasani, aba ari nako mwihatira guhashya muri mwebwe ingeso mbi zose no guhamya ibirindiro mu buzima bushya. Mutumwe kwagura umuryango w'Imana muwinjizamo abantu kubw'abatisimu, mutumwe gukiza abantu ibyaha mutanga isakramentu rya penitensiya mu izina rya Kristo n'irya Kiliziya, mutumwe gutabaza abarwaye amavuta matagatifu, mutumwe guhimbaza n'indi mihango mitagatifu. Kandi uko amasaha y'umunsi agenda asimburana, muzajye musoza ku Mana ibisingizo hamwe n'amasengesho yo kwishimira cyangwa se kwitakambira mu izina ry'umuryango wayo wose mutibagiwe n'isi yose. Igihe rero muzaba mukora ibyo byose, mujye mwibuka ko mwatoranyijwe mu bantu kandi mugashyirirwaho gufasha abantu mu byerekeye umubano wabo n'Imana. Uwo murimo wa Kristo umusaserdoti mukuru muzawurangize neza, mukorane ibyishimo bitageruka hamwe n'urukundo ruzira uburyarya, mudakurikiranye inyungu zanyu bwite ahubwo mugamije iteka ingoma ya Kristo. Ikindi nagira ngo ndangirizeho bana banjye nkunda, nuko ku rugero rwanyu mutorewe kujya mukora umurimo wa Kristo umutwe n'umushumba wa Kiliziya, mukabitaho rwose munzi umwe n'umwepiskopi kandi mumumvira. Murihatire kubumbira abayoboke b'Imana mu muryango umwe kugira ngo muyobore ku Mana uwo muryango banyuze kuri Kristo kandi babifashijwemo na Roho Mutagatifu. Kubera iyo mpamvu murajye mwitegereza udahwema urugero rwa Kristo umushumba mwiza utarazanywe no kugaragirwa, ahubwo wazanywe no kumugaragu wa bose, gushakashaka no gukiza ibyari byarazimishye. Nyuma y'inyigisho y'umwepiskopi, abadiakoni bagiye gukomeza kumva icyo umwepiskopi abasaba, baravuga ndabishaka enye bavugira icyarimwe, ndabishaka ya gatanu
barongeraho bati kandi Imana izabimfashamo. Bana banjye nkunda, mbere yuko mujya mu rwego rwa padiri, ni ngombwa ko mubanza gutangariza imbere y'ikoraniro ry'abakristu imigambi mwifitemo ku byerekeye umurimo mugiye gushingwa. None rero murashaka kujya mukora udahuyemo umurimo w'ubusaseredoti bwo mu rwego rw'abapadiri, ngo baramukereye kuba bungiriza badahinyuka mu rwego rw'abepiskopi mu kuragira neza ubushyo bwa Nyagasani muyobowe na Roho Mutagatifu. Ndabishaka, ndabishaka, ndabishaka. Murashaka kuzajya mukorana ubwitonzi n'ubudahemuka imirimo yerekeranye n'ijambo ry'Imana, mwamamaza ivanjiri kandi musobanurira bose amahame y'ukwemera Gatolika. Ndabishaka, ndabishaka, ndabishaka. Murashaka kuzajya muhimbaza imihango mitagatifu ikomoka kuri Kristo mubigiranye usabanira Imana n'ubudahemuka, kugira ngo musingize Imana kandi mutagatifuze imbaga y'abakristu mukurikije uruhererekane rwa Kiliziya, cyane cyane mutura igitambo cy'Ukaristiya kandi mutanga isakramentu rya penitensiya. Ndabishaka, ndabishaka, ndabishaka. Murashaka kuzajya mufatanya natwe abepiskopi gutakambira Imana musabira imbabazi imbaga y'abakristu mushinzwe, bityo mugahora mushishikariye itegeko ryo gusenga ubudahwema. Ndabishaka, ndabishaka, ndabishaka. Murashaka kugenda murushaho kunga ubumwe na Kristo we musaseredoti mukuru witanze ubwe mu kigwi cyacu wowe igitambo kitagira inenge gituye Imana Data, bityo namwe ubwanyu mukwiyegurira Imana hamwe nawe kugira ngo mufatanye nawe gukiza abantu. Kandi Imana izabimfashamo. Ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Usezeranye kuzanyubaha no kuzanyumvira, ye n'abazansimbura bose. Ndabisezeranye. Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izanawukomeze kugeza ku ndunduro. Amen. Usezeranye kuzanyubaha no kuzanyumvira, ye n'abazansimbura bose. Ndabisezeranye. Imana yagutangiyemo umurimo mwiza izanawukomeze kugeza ku ndunduro. Usezeranye kuzubaha no kuzumvira umwepiskopi wa diyosezi uzabamo n'umukuru w'umuryango wawe. Ndabisezeranye.
imana yagutangiyemo murimo mwiza zana ukomeze kugeza ku ndunduro nyuma rero yuko abadiakoni basezeranye kuzumvira umwepiskopi no kumwubaha tugiye guhaguruka umwepiskopi anaza kuturarikira gusabira aba badiakoni bacu ababishoboye baraza gupfukama kugira ngo isengesho ryacu koko rihuzwe n'iry'ijuru tugiye kwiyambaza imana mu rwunge rw'amasengesho kwiyambaza mubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose icyo gihe abadiakoni batorewe ubupadiri baraba barambaraye hasi nk'ikimenyetso cyo kwicisha bugufi imbere y'Imana bavandimwe nkunda cyane ni mu cyose akambira Imana Data ushobora byose kugira ngo aba bagaragu be yatore muri wowe upadiri abahunde ingabire z'ijuru gasa n'utubabarire mutagatifu mubyeyi w'Imana Mikayeli mutagatifu bamarayika b'Imana batagatifu Batista mutagatifu Yosefu mutagatifu Petero na Paulo batagatifu Andrea mutagatifu Yohani mutagatifu Maria Madalena mutagatifu Stefano mutagatifu Ignasi wa Antiochia mutagatifu Agnesi mutagatifu Peripetua na Felicita batagatifu Raureni mutagatifu Atanazi mutagatifu Waziri mutagatifu Augustini mutagatifu
Sagati. Benedicto Mutagatifu. Gregori Mutagatifu. Francisco na Dominico Watagatifu. Gatarina Wisiena Mutagatifu. Francisco Saveri Mutagatifu. Mutagatifu. Yohani Maria Viani Mutagatifu. Karuri Rwanga na bagenzi bawe mwaho w'Imana. Namwe Banyafurika bandi batagatifu. Namwe bakurambere bacu mwashaje muri abayoboke b'Imana. Valante Mutagatifu. Valante Mutagatifu. Teogeni Mutagatifu. Teogeni Mutagatifu. Epimake Mutagatifu. Epimake Mutagatifu. Viseni wa Paulo Mutagatifu. Viseni wa Paulo Mutagatifu. Mwese batagatifu na batagatifu kazi b'Imana. Giri muhwe nyagasani. Icyago cyose nyagasani. Icyaha cyose nyagasani. Rwa burundu nyagasani. Girira ko wigize umuntu nyagasani. Girira ko wapfuye ukazuka nyagasani. Girira ko wadusakaje mu roho mutagatifu nyagasani. Abanyabyaha utwumve. Gira ibambe maze uyobore kiliziya yawe ntagatifu kandi uyikomeze utwumve. Gira ibambe maze papa n'abandi bose bari mu nzego z'ubusaseduti nyobozi ubakomeze mu nze y'iyobokamana ariboneye utwumve. Gira ibambe maze abantu bose ubaha amahoro n'ubwumvikane nyakuru utwumve. Gira ibambe maze natwe ubwacu duhumurize kandi dukomeze duhore tukukorera uko ushaka utwumve. Gira ibambe. Gira ibambe.
maze zintore zawe uzihe umugisha twumve. Giribambe maze intore zawe z'umugisha kandi uzitagatifuzo twumve. Giribambe maze intore zawe uzihe umugisha uzitagatifuze kandi uzerukane burundu twumve. Yesu mwana w'Imana nzima utwumve. Masengesho yacu Yesu, umva masengesho yacu. Nyagasani Mana yacu, turakwinginze umva amasengesho yacu, maze abagaragu bawe basakazemo umugisha wa Roho Mutagatifu hamwe n'imbaraga zikomoka ku ngabire y'ubusaseridoti, kugira ngo ubwo tubagutuye twizeye ko ugira impuhwe ukabashima ukabagira intore zawe, ukomeze ubasendereze ingabire zawe utanga ku buntu, ku bwa Kristo umwami wacu. Amen. Guruke buri mudiakoni rero aregera umwepiskopi apfukame imbere ye, umwepiskopi amusabire gucece eho nabandi basasi cyangwa kigeze baragenda basabira buri wese hari imbere gucece, noneho nyuma yaho hakurikira isengesho yiyegurira Mana ubwo wari umudiakoni nibwo arababaye umupadiri. Thank you.
Utuwe hafi nyagasani Dawe nyiruta agatifu mani shora vyozgora witeka Uwaha umonuwe sagachiro Ukawa narugawa utangigabile zose Nwe binu vyose vikesha kubaho Uwe vyose vikesha kurama Kugira ngo umuryango wawe w'imbaga nsaseredoti Uhwema kutoramo abambari ba Kristu mwami wawe Ukoresheje ububasha bwa Roho Mutagatifu Maze ukabagabamo inzego zinyuranye Na mbere mu isezerano rya kera Imirimo washyizeho ukoresheje imihango mitagatifu yo yagenuraga ibizaba nyuma yakomeje kujya mbere bigeraho ushinga Musa na Aroni umurimo wo kuyobora umuryango wawe wose no kuwutagatifuza n'abatoranyiriza abandi bantu babungirije mu rwego no mu cyubahiro kugira ngo babera bafasha bashyize hamwe nabo muri uwo murimo nuko igihe abayisraheli babaga mu butayu usakaza umwuka wa Musa mu mitima y'abagabo 70 bazwi ubwitonzi nawe abagira abafasha be baza buri gihe bityo arushaho kuyobora neza imbaga yawe byongeye kandi bene Aroni wabasakajemo ingabire nyinshi zisesekaye ku zo wari warahaye se ubabyara kugira ngo mu rwego rwo guturira mu ngoro yawe ibitambo byo byari incamarenga y'ibyiza bihebuje bizaza nyuma haboneka abantu bahagije bo gukora uwo murimo bakurikije itegeko ryerekeye abahereza bitambo ibihe rero wagennye bimaze gushyika dawe nyiri ubutagatifu bwohereje ku isi umwana wawe Yezu Kristu azari intumwa yawe nkuru n'umusaserdoti w'ikirenga shingiro ry'ukwemera kwacu ubwo yakwituyeho igitambo kitagira inenge ku bwa Roho Mutagatifu kandi intumwa ze ahamaniye kuzitagatifuza by'ukuri aziha kugira uruhare ku butumwa bwe
nuko uzibone n'abasangira ngendo bazifasha kugira ngo umugambi wabo gukiza bene muntu wamamazwe utabe utaretsa kandi ubahirizwe ku isi hose. Nungu rero nyagasani turagusaba tukwinginga mugoboke intenke zacu maze ku buntu bwawe utubwirize bene abo bafasha dukeneye mu gukora umurimo wa gisaserodoti uturuka ku ntumwa. Turakwinginga Dawe ushobora byose ngo wabaye umugaragu bawe ingabire yo kujya mu rwego rw'abapadiri ongera usendereza imitima yabo roho ubawutungane nibakire umurimo w'ubusaserdoti bwo mu rwego rwa kabiri utangwa nawe nyagasani kandi mu mibereho yabo yose bazabe ko ku rugero rw'imigenzereze iziramakemwa nibabe bafasha badahinyuka mu rwego rw'abepiskopi kugira ngo amagambo akubiye mu ivanjiri ashobore kwera imbuto mu mitima y'abantu biturutse ku nyisho zabo no ku buntu bwa Roho Mutagatifu kandi amenyekane hose kugeza ku mpera z'isi. Nibabe hamwe natwe abagabuzi badahemuka b'amabanga yawe kugira ngo umuryango wawe uhore wivugurura ku bwa batisimu abantu bakesha kuvuka bwa kabiri utungwe n'ukarisi ifungo riturutse kuri alitari yawe kandi abanyabyaha babone uko bigorora nawe n'abarwayi babone ikiborohereza ububabare. Nyagasani nibahore bashyize hamwe natwe mu gutakambira impuhwe zawe ubudahwema basabira imbaga y'abakristu bashinzwe ndetse n'isi yose aho iva ikagera nuko amahanga yose namara gukoranyirizwa kuri Kristu iri ku muryango wawe umwe rukumbi ugenewe kuba ingoma yawe byimazeyo kandi bidasubirwaho kubwa Yesu Kristu nyine umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategekanwe bwa Roho Mutagatifu ukwiwe warabisimburana iteka. Amen. Dushimira Imana bavandimwe abara abadiakoni ubu na abapadiri. Abasaserdoti basubira mu myanya yabo hagasigara abasaserdoti baza kubambika neza indangabubasha. Ubu rero bagiye kujya bambara neza guhera uyu munsi bya gipadiri. Baraza rero kwambikwa n'igishura bazajya bambara batura igitambo cy'Ukaristiya. Abapadiri nimuhaguruke. Korari yabidushyira aka ajyanye n'ibi Oh,
kuboko iteka mwe kuboko umupadiri rero arapfuka imbere umwepiskopi asigwe amavuta y'ubutore ya krisima mu biganza bizatagatifuza umuryango w'Imana kandi bizatagatifuza Umwami wacu Yesu Kristo Imana Data yasize amavuta y'ubutore abigishije Roho Mutagatifu akamuha ububasha nagukomeze uzajya utagatifuza imbaga y'abakristo kandi ubashe gutura Imana igitambo kinogeye Umwami wacu Yesu Kristo Imana Data yasize amavuta y'ubutore abigishije Roho Mutagatifu akamububasha nagukomeze kugira ngo uzajye utagatifuza imbaga kandi ubashe gutura igitambo Imana igitambo kinogeye Umwami wacu Yesu Kristo Imana Data yasize amavuta y'ubutore abigishije Roho Mutagatifu akamububasha nagukomeze kugira ngo uzajye utagatifuza imbaga y'abakristo kandi ubashe gutura Imana igitambo kinogeye nyuma yuko basizwe amavuta ya krisima mu biganza baraza guhabwa inkongoro ndetse n'agasahani kariho umukati ibikoresho bikoreshwa batura igitambo cy'ukaristiya akira ituro ry'imbaga ntagatifu rigenewe gusohozwa ku Mana ujye umenya icyo ukora ubigire ukurikize icyo ubwirwa n'imihango mitagatifu uhimbaza maze imibereho yawe wihuze n'ibanga ry'umusaraba wa Nyagasani akira ituro ry'imbaga ntagatifu rigenewe gusohozwa ku Mana byumenya icyo ukora ukurikize icyo ubwirwa n'imihango mitagatifu himbaza maze imibereho yawe wihuze n'ibanga ry'umusaraba wa Nyagasani akira ituro ry'imbaga ntagatifu rigenewe gusohozwa ku Mana
jumenye icyo ukora ukurikize icyo ubwirwa n'imihango mitagatifu himbaza maze imibereho yawe wihuze n'ibanga ry'umusaraba wa Nyagasani. Dushimiye rero umwepiskopi uhaye ibikoresho abapadiri bashya bazakoresha abaturi igitambo cy'Ukaristiya. Ubwo rero ni ibyishimo bikomeye, twongere tubaha amashyi n'impundu. Umwepiskopi rero arifuriza abapadiri bashya amahoro agira ati gira amahoro. Umupadiri amusubiza ati urayahorane nawe. Noneho n'abandi bapadiri bagira umwanya kujya kubifuriza amahoro ko kubahawe ikaze n'umwepiskopi muri diyoseze, n'abandi biyeguriye Imana bakeya ndetse n'ababyeyi baba basaseridoti bashya. Korali rero idushyiriye akaririmbo kajyanye n'ubusaseridoti.
bifuriza abageni babo dukomeje gushimira Imana iduhaye abasaseredoti batatu dukomeze rero igitambo cy'ukaristiya no gutura abateguye ituro nabo babikore vuba kandi neza Oh,
bavandimwe nimusabe kugira ngo igitambo cyanjye nacyo cyanyu kinyure Imana Data ushobora byose. Nyagasani Imana yacu, nuwashatse ko abasaserdoti bawe baberaho gutunganya imirimo yerekeranye na ritari ntagatifu, bakanakuyobora bakanayobora umuryango wawe, gira impuhwe maze kubasha guha igitambo tugutuye, guha abayoboke bawe guhora bagushimisha mu byo bakora byose, kandi ibyo bakoze bibe imbuto ihoraho muri kiliziya yawe, kubwa Kristo Umwami wacu. Nyagasani Yesu nabane nahamwe. Imitima yanyu nihugukire iby'ijuru. Imana yacu, ni koko birakwiye kandi biratunganye, ni ngombwa kandi birimo agakiza, ko tugushimira iteka n'ahantu hose. Nyagasani dawe nyiri ubutagatifu, nishora byose ugahora witeka. Wowe wasize umwana w'ikina ry'amavuta y'ubutore, ubigirishije roho mutagatifu, maze umugira umusaserdoti mukuru w'isezerano rishya kandi rizahora witeka. Yongeye niwe wajyanye ku buryo bwa gatangaza ku busaserdoti bwa rukumbi bukomezwa muri kiliziya ye, koko rero umuryango mugari yihangiye ubwe ntawuhunda ingabire z'ubusaserdoti bwa cyami gusa, ahubwo ku rukundo akunda abavandimwe be, agerekaho no kutorama abantu bamwe ngo baramburirwe ibiganza, abone batyo ubasha bwo gushinga umurimo we mutagatifu. Bene abo nyagasani niwe bashinzwe guhora bagutura mu izina rye, cya gitambo kigihesha abantu bose agakiza, nuko bagategurira abana bawe ifunguro rya Pasika ye. Niwe bagomba kujya babimburira imbaga yawe ntagatifu mu nzira z'urukundo, niwe washinzwe kuyeresha ijambo ryawe no kuyihembuza amasakramentu yawe, niwe basabwe mbere y'abandi guhara amagara yabo kubera wowe, no kugira ngo abavandimwe babo babone umukiro utanga. Nibo mbere na mbere bakwiye kwihatira kwishushanya na Kristo ubwe, kandi ntibacogore kubahamya nyabo bukwemera n'urukundo bagufitiye. Nicyo gitumye natwe nyagasani twifata n'abamarayika n'abatagatifu bawe bose, ngo tukwamamaze twizihiwe tuvuga ubudahwema tuti.
yaragiye kugabizwa ubabare n'urukoko ubushake bwe yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa kora amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro none arashimira nuko yehereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze mwoho mwese ingi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumererwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha uyu mujye mubikora b'urwibutso rwanjye nimbye twukurupfu n'izuka by'umwana wawe utuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro y'umukiro tugushimira ko watumye tubibona no kugushengerera twaguhereza amaturo kandi turakwinginga twiyoroheje ngo twebwe abasanywe n'amaraso bya kirisitu uwo mutagatifu aduhuze twungumwe nyagasani wibuke kiliziya yawe yongeye ku isi hose maze uyihe guhora ijya mbere mu rukundo hamwe na papa wacu Francisco n'umwepisikopi wacu Viseni n'abatorewe umurimo wa ritari bose nyagasani wibuke abayoboke bawe wishakiye gushyira mu rwego rw'ubusaseridoti gira impuhwe bakomezemo ingabire zawe kugira ngo umurimo mutagatifu bashinze bazabashe kurangiza babifashijwemo n'imbaraga zawe wibuke kandi n'abavandimwe bacu bapfuye bafite ubwizere bwo kuzazuka hamwe n'abandi bose bapfuye usanga ufitiye impuhwe maze ubakirire mu rumuriro guturukaho turakwinginze ngo natwe twese tugirire impuhwe maze tuzashobore kugira umwanya mu bugingo bw'iteka hamwe na Bikira Mariya mubyeyi muhire w'Imana Yosefu mutagatifu mugabo we w'intahinyuka intumwa zawe ntagatifu n'abatagatifu bose bakunyuze uko ibihe byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingize tukurata kubwa Yesu Kristu umwana wawe Dawe mani shobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo byose urishyikirizwa na Kristu ukari abahamwe nawe ukabiherwa muri we mu mwemvano mutagatifu ukiriye ngora bisimburana iteka nk'uko twabibwirijwe n'umukiza kandi witekanwa akabitwigisha dutinyutse kuri imbere amwe tuti dawe uri mu ijuru
nyagasani turakwinginze dukize ibyago byose ibihe turimo bisakaze mw'amahoro impuhwe zawe ziturengere dukize icyaha cyose turire n'amakuba yose mu gihe twitegereje ya mizero mahire n'ukuza k'umukiza wacu Yesu Kristo Nyagasani Yesu Kristo wabwira intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe wiha amahoro kandi wumire mu bumwe wowe ugateka iteka ryose ntumugire iteka amahoro ya nyagasani nimwifurizanye amahoro batumiwe ku meza nyagasani twe ntama w'imana dukize ibyaha by'abantu ariko ubwo ijambo ni rusange Thank you.
nyagasani ya Imitima yashegejwe n'intimba no gutangariza imboneko zibohowe wanjye ku nkomoko yawe nzasendereza roho yanjye ku rubyaro rwawe
korari ibidufashamo gushimira Imana ukaristiya bivuga gushimira twese dushimira Imana kubera ingabo y'ubusaserdoti ndetse n'abaseminari bahawe imirimo muri kiliziya y'ubusomyi ndetse n'ubuhereza twese rero n'ibyishimo dushimira Imana mu ndirimbo yateganyijwe Thank you.
dusabe nyagasani imana yacu igitambo gitagatifu tumaze kugutura no gusangira nikironkera imbaraga abasaserdoti bawe n'abayoboke bawe bose kugira ngo nibamara kunga ubumwe nawe mu rukundo rudacogora bahimbazwe no kugukorera ku buryo bukwiye Imana nyirishema kubwa Kristo umwami wacu nyuma yuko padiri mukuru wa paruwase aza kutubwira ikiza gukurikiraho abapadiri bashya uko ari batatu baraza guha umugisha umwepiskopi umaze kubaha ubupadiri ari wenyine bari hano imbere ya ritari baze guhindukira natwe baduhe umugisha kuraniro ryose noneho umwepiskopi aze kudusoreza n'umugisha usendereye uyu munsi kandi barinde ubudahwema kugira ngo muzashobore gutunganya umurimo wanyu nta buhemu nibafashe kwa no ku isi abagaragu n'abahamya b'urukundo n'ukuri bikomokaho mube n'indahemuka ku murimo wo kunga abantu n'abandi kimwe no kubunga n'Imana nibafashe kandi kwashumba nyakuri bagaburira abayoboke umugati nyabuzima hamwe n'ijambo ritanga ubugingo kugira ngo bagende barushaho kujya mbere bunze ubumwe n'umubiri wa Kristo ushora byose n'abaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu ujyana amahoro ya Kristo